tubaha ikaze kuri Rwanda Magazine bakunzi ba Rwanda Magazine kanizere ko mumeze neza muri amahoro mu mpande enye zose z'igihugu ndetse n'umujyi wa Kigali kanizere ko mumeze neza ndetse mwishimye kubera ko tuvuye kureba umukino w'ikipe y'igihugu Amavubi no umukino urangiye ari igitego kimwe kuri kimwe gusa nanone bitari bibi cyane abanyarwanda bamwe na bamwe turishimye ndetse kubera ko ikipe y'igihugu Amavubi itweretse umukino ariko nanone ibirangiye nayo yishyuye kuko mu gice cya mbere abonaga ko n'undi byabyanze hano rero dufite umutumirwa tugiye kuganira aho byapfiriye aho bigomba gukosoreka kuko no ku munsi wo kuwa kabiri ku itariki 10 u Rwanda rufite undi mukino n'ikipe ya Nigeria. Bob tuguha ikaze kuri Rwanda Magazine. Na mahoro se vida meze neza muri Rwanda Magazine kwa meze neza kubafata igihumbi. Tumeze neza ku mafoto igihumbi tuzabatangariza ku wa kabiri amafoto igihumbi. Okay, nanjye meze neza cyane ku rwa Gasabo rwose nta kibazo mfite. Mbandi hano nsirikira kuri za maison ari hano onye ko ari harimo abafana benshi cyane bavuga bati tuze gushyigikire Amavubi yacu. Ngayo nguko ariko meze neza ubusaburuta ubusabusa. Yego ni nota rimwe uravuze ngo ubusaburuta ubusabusa n'umuntu nange kubikubazaho ni ikipe y'igihugu Amavubi ni umukino uvuye kogeza ni umukino wabonye gute ku ruhande rwawe? Ah ni umukino wagaragayemo guhuzagurika ku mpande zombi yaba Libya yaba Amavubi kuko Amavubi yaba aratsinda nka kira gitego cya kabiri inshuti ino sabagitsinze kiri atsita atsita yo gagikoza hivi Libya nayo yaba iri itsinda ya save ya ya Fiacre yagakwiye kuba ari igitego ni amakipe yose ubona waya waya rwose atazi ibyaba arimo ariko twebwe nko ku Mavubi wenda Spitler amaze kutumenyereza kudatsindwa wenda ariko ibya Doro nabyo biba byaraturambiye tuba dukeneye insinzi insinzi rero ubwo itabonetse byiba ariko tukaba tubonye rimwe ribara nta kibazo wavuga ngo please umwe ubwo ni ugutegura Nigeria tukareba ko abafana bafashe ikipe y'igihugu nayo ikifasha tukareba ko twagira n'ibyibura muri game byi bitari ibyo Nigeria idutsindiye ahangaha bene nayo sinyaka kutazatwumvisha ubwo rero no gutegereza tukareba ariko mu by'ukuri urebye muri rusange ni match tutavuga ko yagenze neza kuko hari ukutagenda neza kwa match byibura wakinnye kuko bakinnye nko 70 kuzamura wanashose mwiza mu ukabona wenda bikanga ufite abakinnyi byibura uvuga ngo ni beza ni byari rwangendanye ibyo byose nta bakinnyi beza dufite ntabwo twashose mwiza mu nta ubwo rero nicyo mara mvuga igihe nyine muri ya championnat yacu akirimo abakinnyi nyine bari aho ngaho baba waya waya bagendera ku bintu by'amanazi biki n'ibiki ubona ibintu biba bidafututse niyo mpamvu zino uzasanga no mu Mavubi bakina ibintu bidafututse utamenya ngo bitangirira he birangirira he ariko ibintu byose ni igihe by time wenda bizagenda bikosohoka ariko currently nta kintu navuga ngo tukuba twakina nta no wenda abantu babifata nabi babifata uko babishaka ariko nta kintu tuba twakina ni igice cya mbere wabonaga ko ikipe ya Libya yabonyemo igitego inaturusha tubona ko turi hasi tutawuhamye ntabwo twawuhamyaga George aza gusimburwa mo hagati igice cya mbere mita ya mbere igiye kurangira gusimburwa ku ruhande rwa George ya we wabibonye utabonye yarakwiriye gusimburwa cyangwa n'ubundi nk'uko hari bamwe umukino wabanje George yabanje hanze aza asimbuye Samuel Gerrit yabanjemo none we wabonaga gute kuri uyu munsi yari kubanzamo cyangwa byari kugenda gute ku ruhande rwawe byari kugenda hano mu Rwanda dukunda inkovu z'imiringa dukunda ibintu bishyashya niba koko waramubonye akina twaramubonye yakora mapel de baro twaramubonye azi umupira pe nyine ageze n'amahirwe yo kuganira na petit frere we ambwira ko kabisa atari ibintu byo gutwika z'umupira niba atavunitse akaba nta kindi kibazo wenda Samuel nawe yakinye neza ariko ibyo abanyarwanda be expectingamo uyu mu petit ntabwo yabitanze yavuyemo ku minota 83 nta kintu avuze nta kintu tubonye cyane ko twanarushwaga so urumva rero so John Jack musimbuza cyetse niba yagize ikibazo uzarebe ni burayi na he burya message kuva mu kibuga ari gucumbagira byanze sinzi niba yibuka match
ya polisi na ni polisi na aperi Peter Ogborevore yishuri igitego byananiranye ariko akaza kukibona byari yakije nabe umukinyi w'umusiniya rero umukinyi utsinda ureba muri file agomba kuba ari mu kibuga yagize ikibazo yagize shock sava umutoza nabwo yibeshe yaba ariwe umeze nyine ufite sinavo yange gukoresha ijambo ariwe ariko yaba ariwe kwibeshya nabwo umutoza yibeshye nabwo agakwiye kuba ba mu mavubi niba vanga natanyanya ngo 10 mwanje ngo ndabona ngo batatu bidakura ngo reka mitemba kura mu bwuso uri umutoza wowe nimbona nyine mu myitozo ubona uyu mupeti yakwiye gukina minota 60 ya mbere yamukinisha nimbona akwiye gukina 30 ya nyuma bari yumuha wimwica mu mutwe deje ubu ngubu tayari yamaze kuba frustre mu mutwe niba yanakinye nabi ukarabibona utamuhaye chance ngo aze gukina neza wenda yisubireho bikanga byose araza kuwa kabiri aguterera upira uri mu mahoro afe mu mutwe asubire muri Amerika ntazanagaruke ariko byose biterwa na mentalite yo mu peti reka turizarebe wenda turebe tuze no kumenya n'impamvu wenda namukuyemo nitumara kubimenya nibwo tuzajajinga umutoza ariko njyewe numvaga mukinyi wakweretse ko agatusha byibura agafite nta mpamvu zo kumukura mu kibuga ndetse ko afite imyaka mikeya kwatananiwe ko nta kibazo afite cyatse niba ari ukwenda kuvuga tureka mu bikire Nigeria ni imiteka kabiri wabonaga ko u Rwanda rwaje noneho ruri hejuru rubonamo n'igitego wabonye guhinduka ku gice cya kabiri umutoza n'iki yize n'iki yakosoye ubona ari ikintu byaduka acyo yize rega ariko se kankubaza ira kipe y'amavubi sibyo wowe wakubwiye ngo upange 11 ntabwo wayitoza nta kintu yize uzigisha iki Fiacre ufite imyaka 3 muri Kaizer Chiefs ntacyo uzigisha iki ufite inatariga kwera hari gihari Claude kapiteni wa Peri uramwigisha iki mutsinzi yanje na Manzi Tero abigisha iki akankanya n'abakinyi bo kwiga kwera Casemir barafind Samuel wenda we ni mutoda na rifi waya kwiga da uzigisha umupira Jihad Kevin abakinyi bacu tujye twemera ibintu byo umupira w'amaguru ntago ari ibintu byabo ibyo bazajya baduha tuzajya twakira ibyo ngibyo ababizi barabyigisha kuva muri primary kuva muri creche umwana wabonye kiri umuntu cyara mini ya maru kuruma atangiye kujya baro kigashota ni kuri umupira utangiruza ntabwo rero ari ibintu by'imbura buturo ngo akuriye igikondo ngo akuriye ngo samuduha ngo akuriye Nyamirambo ngo akuriye Kacyiru ngo ukinira mu Kabagari ngo uzumupira niba tutaragira ubushobozi bwo kubaka ibintu bici step by step itatu itanu irindwi tukamurera mpaka ageze 15 17 agatangira gukina afite games nk'igihumbi mu maguru ye naba ngaba ahubwo naho bari amabuye bari abapeti bari gukina muri za Libya ni abapeti bavutse benshi nabonye bavutse 2001 2004 ni abapeti babakina muri za academy ni cani yani imirabyo ibaze noneho bagukubitishije inkuba ko mu Rwanda bari asa dufite si Rafael yoke waburagamo na sahabu nta kintu ubona ko cyahindu nkusomera karayina puka Nigeria kaze nka gusomere wumve uko urahita uragira icyo wibwira nawe sibyo Nigeria ngira dukubitira mu mahoro n'abafana ubanze wumve icyo bita abakinnyi Nigeria football team Swad iba ifitemo bitwa ba Kevin Basse urumva Swad 2024 sibyo kosha wa mungu wa mukobwa bafite uwo bita Francis Uzoho bafite Adebayo Adeyel urumva bafite Ola Aina kinyi ukomeye cyane bafite William Troster Congo bafite Semi Ajayi bafite Calvin Basse wanakubwiraga bafite uwo bita Jamil Collins
mana nyagasa afite uwitwa Wilfried Ndindi kina mu Bwongereza Rafael Onyedika mana nyagasa Franco Nyeka urumva bafite Kelechi Iheanacho urumva bafite abitwa ba Moses Simon agapira baba gatwara ku mande wakabuze bafite uwitwa Demora Rukman ibyo bibateza aba barafinde urumva bafite Victor Boniface bafite na Samuel Chukwueze ndatse na Iwobi Rolls urambwiye ngo abo na abapeti Victor Nagazaza wowe nda nubwo uwe ne extra ubu ni umuntu ntagavugo ugomba kuba umunsi Osman none ngandebera ngande nkunyumvira iyo sodi uri kwata ku ruhande rumwe na Demora urumva urundi ruwa Moses Simon bari kwatakisha uyu twatuvuze nyine Osmehen inyuma yiwe hari Yobi defense ngo yamavuye ngo yabagasaza izina Nigeria hatabaye Imana muri kiriya stade amahoro cyane ikibuga ni nkaye miretse akabaro kabaga ntabyo kuvuga ngo kidunze kuri tapi ngo karagiye ngo bari ngo nyidunze ngo itirenga kandanda baba bayitera ubwo rero bizabikomeye cyane ubwo hazaba hasabwa imbaraga nyinshi cyane ku Mavubi nsaba abafana kuzaza kwifatanya n'Amavubi bakayashyigikira naho bondi rwose bindi naba mbabeshye urakoze cyane bo koze cyane video mukomeze mukore subscribe kuri Rwanda Magazine Kabob 24 nanjye muzaze mundemere ku rwa Gasabo Sports mugire ibihe byiza cyane promotion gura ikibanza cya miliyoni 2,800,000 Bugesera hafi y'ikibuga cy'indege utombora ikindi miliyoni 6 Nyamata mu mujyi na Kabeza miliyoni 19 kuri kaburimbo bigereho na Marshall Real Estate.